Urwanda mu ikoranabuhanga. Kurikira ikiganiro Urwanda mu ikoranabuhanga, umenye ibikorwa bya Ministeri y'ikoranabuhanga mu itumanaho na innovation, usobanukirwa ingamba ziriho zigamije guteza imbere ikoreshwa ry'ikoranabuhanga no guhanga ibishya. Ubona urugo rwo gutanga ibitekerezo byawe nk'umunyarwanda kucyakorwa kugira ngo ikoranabuhanga rikomeze kuba umusemburo w'iterambere ryihuse ry'abanyarwanda. Urwanda mu ikoranabuhanga ni ikiganiro cya Ministeri y'ikoranabuhanga mu itumanaho na innovation. Ibihe byiza kuri mwe mwese muduteze amatwi. Nkuko mubyumvise ni wa mwanya w'ikiganiro Urwanda mu ikoranabuhanga, ikiganiro cya Ministeri y'ikoranabuhanga mu itumanaho na innovation. Mu kiganiro cy'uyu munsi turakomeza kurebera hamwe bimwe mu bisubizo by'ikoranabuhanga abanyarwanda bakomeje guhanga bikomeje gufasha mu kwihutisha umuvuduko w'iterambere ry'igihugu. Uyu munsi turajya mu buhinzi. Nyuma yo kubona ko ubuhinzi mu Rwanda bugenda buva mu mihingire ya gakondo bujya mu mihingire ya kijyambere ikoresha ikoranabuhanga, hari urubyiruko rw'abanyarwanda rwatekereje ndetse rwubaka ikoranabuhanga ryafasha abahinzi kujya bamenya amakuru y'uko ubutaka bwabo bwifashe, bityo bakayashingiraho kugira ngo bafate ingamba z'uko bakurikirana ibihingwa byabo. Amakuru atangwa n'iryo koranabuhanga yafasha abahinzi kumenya ibipimo by'amafumbire bakoresha, ingano y'amazi buhiza cyangwa se bakamenya niba ubutaka bukirimo amazi cyangwa se yashizemo kugira ngo buhire n'ibindi. N'ikoranabuhanga ryiswe Baza Famo ryubatswe n'urubyiruko rw'abanyarwanda rwibumbiye muri kompanyi bise Stace Group. Iri koranabuhanga rikoresha utwuma bataba mu butaka, tugakoresha ingufu z'imirasire y'izuba, tukajya twumva uko ubutaka bwifashe, tukohereza amakuru kuri telefone cyangwa se mudasobwa ifite internet. Baza Farm niyo tugiye kugarukaho muri iki kiganiro, aho tuza no kumva bamwe mu bahinzi bakoresheje iri koranabuhanga aho ryageragerejwe mu kibaya cya Nasho mu karere ka Kirehe batubwira uko baribonye. Nge ndi René Lambert Muhire, ikiganiro n'u Rwanda mu ikoranabuhanga, mbahaye ikaze. Ubwo twateguraga iki kiganiro twanyarukiye mu karere ka Kicukiro mu mujyi wa Kigali ahakorera urubyiruko rwibumbiye muri Stace Group. Babanza kutwereka imirima y'ibigori n'imbuto aho bakoresha iryo koranabuhanga. Iyo uhageze ubona mu murima hagiye harimo utwuma dukurura imirasire y'izuba tuzwi nka pano solaire, ariko zicometse hagatsinga kamanuka kakinjira mu butaka. Aha niho Kabera Kevin agiye guhera dusobanurira uko iri koranabuhanga ryubatse n'uko rikora. Dufite device cyangwa se imashini iri mu murima. Icyo ikora nuko ishyirwa mu murima, hanyuma ikaba ifite utwo bita udusensa cyangwa se utwumvirizo mu Kinyarwanda dushyirwa mu butaka. Utwo twuma tujya mu butaka nitwo tubasha gutuma tumenya amakuru y'amazi ari mu butaka. Ni ukuvuga ngo igihe hakozwe irrigation cyangwa se buhiye, amakuru yose y'uko buhiye amazi bashyizemo niba ahagije cyangwa se adahagije, ako kuma niko kadufasha kubimenya. Iyi mirasire cyangwa se ipano muri kubonaho ni uko aka kamashini kaba gakeneye umuriro. Rero iyi pano cyangwa se umurasire w'izuba uriho udufasha kugira ngo twalimante cyangwa se duhe umuriro kano kamashini. Kuko aho duteganya kuba utwuma twakoreshwa akenshi aba ari ahantu hatari amashanyarazi. Rero hashyirwaho sisiteme ya pano cyangwa se imirasire y'izuba kugira ngo no muri ibyo bice ahantu hatabasha kugira amashanyarazi izi mashini zibe zabasha kubona umuriro. Rero muri make iki dufasha nuko ishyirwa mu murima nk'uko mubibona, igapima ibyitwa temperature cyangwa se ubushyuhe bwo mu butaka uko bumeze ndetse n'amazi yo mu butaka uko bimeze. Igihe buhiye turabibona, amakuru yose ava kuri kano kamashini yoherezwa kuri internet cyangwa se murandasi mu Kinyarwanda. Bivuze yuko tuba tuyareba cyangwa se tuba tukurikirana umurima aho waba uri hose, ubushobora kureba uko mu murima ibikorwa birimo biragenda. Ndavuga cyane cyane kuhira n'ibindi, ndetse muri iyo systeme cyangwa se muri application harimo n'ibindi byiteganya gihe wenda dukura amakuru y'ahandi, ariko byose bikifashishwa kugira ngo bigufashe gukurikirana ibikorwa biri kubera mu murima wawe nuko bihagaze. Hanyuma mujya gutekereza gushaka ututwuma, hari habaye kimwe rimwe mwabitekereje gute? Hanyuma mutubwire iyo application cyangwa software yari muri telefone cyangwa muri mudasobwa nimwe mwayihanze. Igitekerezo ukuntu cyaje nuko twasanze hari ikibazo abahinzi bagera
wenda cyane cyane abahinga no ku butaka bunini usanga hari ikibazo cy'uko hakorwa cyo bita irrigation cyangwa se kuhira cyangwa se nibindi bikorwa wenda gushyiramo ifumbire nibindi ariko ugasanga mu byukuri ibyo abantu bari gukora cyangwa se abahinzi biri gukorwa ntabwo tuzi mu byukuri uko mu butaka bihagaze nta makuru afatika cyangwa se yanyayo yuko mu butaka bihagaze bivuze yuko wenda kubyerekeye kuhira hashobora kubaho kuhira ariko mu byukuri mu gihe bidakenewe cyangwa se hakabaho kuhira ariko mu rugero wenda rurenze urwo ari rukenewe cyangwa se rutageze no ku rukenewe ariko aya makuru nta kuntu twebwe nk'abantu twabasha kuyamenya niyo mpamvu hakozwe wenda tutwuma twitwa census cyangwa se twumvirizo twagufasha kumenya amakuru mu buryo buri exact cyangwa se buhamye kandi bwizewe rero nuko igitekerezo cyaje icyo wenda navuga nuko ikoranabuhanga mubona hano ni ryo twikoreye dukora wenda assembly cyangwa se tugateranya tukagura sensor tukagura indi imirasire n'ibindi ariko program irimo n'ibindi byose nitwe tubyikorera ntago ari byo tugura ku isoko bitandukanye no kuba twajya mu Bushinwa tukakigura kirangiye niyo mpamvu turabyikorera twanagise Baza farm technology kubyerekeye iyo software nayo bigendana ni machine niba ariko nayita iyo software nayo ikigufasha none uyu nukureba ayo makuru kuri telefone cyangwa se no kuri mudasobwa birashoboka ukoresha internet bivuze yuko aho uri hose ushobora kureba cyangwa se ukurikirana amakuru yawe nk'urugero twe hano mu murima wacu iyi mashini yohereza amakuru buri minota 45 nuvuga ngo minota 45 tuba tubona impinduka ziri kubaho impamvu twashyizemo umwanya nuko akenshi ntago bihindagurika cyane niyo mpamvu harimo iyo intervalle nini ariko buri minota 45 tubona amazi ameze ate temperature imeze ite ibyo rero bikadufasha igihe tugiye kuhira cyangwa se no kugira ibindi bikorwa kubikora ariko tujye dushingiye ku makuru uyu munsi ubuhinzi buteye imbere ku isi n'ubuhinzi bukorwa bushingiye ku makuru data based agriculture kugira ngo ingamba zose zifatwa mu buhinzi zibe zisubiza neza ibibazo byagaragajwe iri koranabuhanga rya Baza Farm naryo ryubatswe mu rwego rwo gufasha abahinzi mu Rwanda kwinjira muri uwo mujyo muri iki gihe hariho wenda mihugu byateye imbere hari ubuhinzi ariko cyangwa se ibikorwa byose bigendeye ku byo bita data cyangwa se done niyo mpamvu ikoranabuhanga nk'iri ngiri iyo ryifashishijwe mu gihe cya sezon wenda ukwezi ameza abiri ameza atatu ayo makuru yose ugenda ukusanya muri software yawe haza kuvamo icyo bita habaho irindi ikoranabuhanga byitwa data science n'ibindi byo kwiga makuru ese amazi twaje ku wenda nyuma y'igihe tukabona ko amazi akwiriye iki gihingwa nangana atya no kuvuga ngo hamwe no ko do collecting a data cyangwa se ayo makuru tuyakusanya afite agaciro cyane kuba wenda atari ku muhinzi wenda wo hasi ariko ku rwego wenda rwa guverinoma cyangwa se abandi bafatanyabikorwa babashaka bari interese n'iby'ubuhinzi cyangwa se abashakashatsi n'abafata ingamba bose bashingira kuri ayo makuru ashobora kuva muri mu mashini nk'izi ngizi n'amakuru aturuka hano rero icyo nicyo gikomeye cyane gitangwa n'izi mashini n'ayo makuru ashobora kwifashishwa akabyazwamo n'ibindi bintu kandi agafasha abafata ingamba mu buryo bwa planning kuko niba tubonye yuko tugomba kuhira wenda bimeze bingana bitya ibyo byose tubishyira mu mibare tukamenya wenda sezo itaha tuzakoresha amafaranga angana atya rero mu buryo bw'igenamigambi ni ikintu gikomeye cyane ubwo ikoranabuhanga ryamaraga kubakwa mu mwaka ushize wa 2018 ryageragerejwe mu ntara y'Uburasirazuba mu karere ka Kirehe mu kibaya cya Nasho ahakorerwa ubuhinzi bwuhirwa kuri hegitari zisaga 600 ariko iri koranabuhanga ryo ryageragerejwe kuri hegitari 200 ibi byatumye twerekeza aha inasho ni mu murenge wa Mpanga mu kibaya cya Nasho ya mbere tuganira n'abakurikirana ubuhinzi muri iki gice baduha ubuhamya kuri iri koranabuhanga n'icyo rizakemura igihe rizaba ryatangiye gukoreshwa mu gihugu hose nitwa Albert Nizeyimana nkaba ndi umugronome ukorera muri kino cyanya cyuhirwa cya Nasho dukora umurimo w'ubuhinzi utandukanye aho duhinga ibigori tugasimbuzamo amasoya ibirayi za watermelon imboga zitandukanye nyanya muri make tumaze guhura na Baza Farm nka technology hambaye twabonye ko ifite akamaro twasanze ko yatugirira akamaro iyo stress group ikimara kudusobanura uko bizakora twasanze byaba ari ibintu byingira akamaro ko biba byiza ko babishyira mu murima tukareba uko bikora tumaze kubona Baza Farm n'ubwuma bukoreshwa n'imirasire y'izuba ntazi n'imbaraga busaba icyo cyonyine cyagaragaye nk'ikoranabuhanga
nk'amaresultat rero yakabaye itanga harimo kumenya ngo mu butaka harimo amazi angana gutya, ese ifumbire irangana gutya mu butaka, ese ubusharire bw'ubutaka ariyo pH irangana gute. Tubona ko byaba ari byiza wabaga bibereye mu rugo ukabasha kwaccessinga kuri internete ukabona ngo amazi hano hantu arahari yaba yagabanutse ukabibona, ukagenda ugasaba baba bakozi ukabwira aho hantu ko ndi amazi yabaye make. Biradufasha rero nko kujyanye no kuhira, ariko turabona n'umundi bizatanga ibintu byiza cyangwa se resulta nziza igihe byakoreshejwe neza kandi ku gihe bigakomeza gutera imbere. Murakoze. Amazina ni Nkinze Kirada Damascene, nkaba ndi umugoronome, nkaba nkorera ikigo cyitwa Horeco. Horeco ni itsinda ry'abagoronome mwuga. Rero itekinoloji ya Baza famu yaje dusanga hano igerageza twabashe kurikurikirana aho abakozi baba badusobanuye uko ikora, noneho natwe maze kubishya mu mirima turayikurikirana. Baduhaye link yo kureberaho amakuru mu butaka kwabuye ngo mu butaka y'amazi angana atya atabushwe bungana, tukaba twifuza tukanabasaba kugira ngo iyo technology yabo bibaye byiza bayitugarurira tugatangirana n'igihembwe cyihinga. Dore turi mu gihembwe cy'inga cy'izuba, bibaye byiza rero bagaba zigaruye bakongera gazishyiramo tukazikurikirana umunsi ku munsi. Byadufasha kumenya ese tugiye guhinga iki nk'ibirayi tuza amazi gikenera. Iri ya technology yazadufasha mu gihe kiri imbere kugira kuko duhandu dukoresha uburyo bwo kuhira byadufasha cyane. Mu rwego rwo gushaka izindi mbaraga kugira ngo ikoranabuhanga nk'iri rigezwe ku Banyarwanda benshi, uru rubyiruko rwibumbiye muri Stace Group ubu rwatangiye kwigisha ikoranabuhanga urundi rubyiruko rw'Abanyarwanda babishaka. Icyo navuga nuko nkuko mwabivuze twahereye mu burasirazuba inasho dukora iyo gihe kingana hafi n'amezi atatu, ariko gahunda nuko twagura ibikorwa byacu ari byo wenda ngira ngo nkomoze wo mwarimu baje mutese mu majyaruguru n'ahandi hose barabikeneye bizagenda bite dufite ubushobozi bwo kubahaza. Muri urwo rwego nibwo twatekereje turavuga duti ntabwo iyo demande yose twayikora turi timu y'abantu uko tungana. Niyo mpamvu haje igitekerezo cyo kuvuga duti dukeneye kwigisha urundi rubyiruko kugira ngo hamwe nuko twagura ibikorwa byacu ariko tubone abafatanya bikorwa, tubone abantu twakorana nabo tubigishira ikoranabuhanga uburyo wende bino bintu byose bikorwa kugira ngo abo ngabo nabo batubere abafatanya bikorwa mu rugendo rwo kwagura ibikorwa byacu mu gihugu yewe n'ahandi hanze y'igihugu. Hakenewe imbaraga z'abantu n'ubumenyi butandukanye. Niyo rero haje igitekerezo cy'uko tugomba gushyiraho gahunda zo kwigisha urubyiruko yaba abo muri kaminuza yaba abo mu mashuri ya secondaire ya technique kugira ngo irikoranabuhanga ubumenyi n'ibindi bituma umuntu abasha gukora imashini nk'izi tubutange kuri rwa rubyiruko, noneho hagire abiyemeza cyangwa se abagaragaza ubushake dushobora gukorana mu buryo bwo kwagura ibikorwa byacu. Bamwe mu batangiye guhugurwa kuri irikoranabuhanga nabubu ngo hari byinshi bamaze kumenya kandi biteguye kubishyira mu bikorwa. Nitwa Vendera Defense, nkaba nsanzwe ndi umwubatsi kandi nkaba narize irrigation, mfite maitrise muri irrigation. Nageze hano nsanga bari kwigisha ikintu bita IoT, ni ukubera ahantu henshi icyarimwe kandi nsanga yuko kugira ngo umuntu akontrole ibintu bitari iruhande rwe bisaba kuba nyine iyo formation yayifata. Babitekereje neza rero bituma aho hantu hatagira umuriro ibikoresho dukoresha byo bikenera umuriro biwukura ku mirasire y'izuba. Nicyo turimo twiga rero ubu ngo bamaze kutugaragariza neza yuko dushobora gukoresha imirasire y'izuba, tukamenya igihe cyo gushyira amazi mu murima, tukamenya igihe twaba dukeneye uburinzi ku mirima yacu dukoresheje ibikoresho bya elektronike bifata umuriro uturutse ku mirasire y'izuba. Uru rubyiruko ruri kubaka ibihangano by'ikoranabuhanga mu Rwanda rurasaba Abanyarwanda cyane cyane abashoramari kwizera ibi bikorwa by'Abanyarwanda ndetse bakabishoramo imari kugira ngo u Rwanda rukomeze kwishakamo ibisubizo aho gutegereza ibikorwa n'abanyamahanga. Wenda ari ugusaba leta cyangwa se n'izindi nzego z'abikorera cyane cyane kuko usanga yuko leta wenda ifite byinshi yitaho ariko n'urwego rw'abikorera mu buryo bw'uko habaho gushyigikira ibikorwa nk'ibi ngibi, uburyo bw'ishoramari mu bikorwa nk'ibi ngibi, kuko usanga hari abo twita abashoramari bashobora kuba ariko batazi yuko hari ibikorwa nk'ibi ngibi bashyiramo amafaranga kandi bikaguka bikarenga n'u Rwanda bikajya n'ahandi. Rero numva igikomeye kirimo ni ugushishikariza abantu kwakira ikoranabuhanga no kuryemera, kuko hariho kumva yuko ikoranabuhanga ryo mu Rwanda wenda ntirishyise. Ibyo nabyo ni ibintu bibaho, ariko abantu kuba babyizera ndetse n'ababifitiye ubushobozi bo mu nzego zikorera bakabishyigikira mu buryo bw'ishoramari n'ibindi nabyo bizagenda biza n'igihe.
Ndabashimiye cyane mu mwese mwaduteze amatwi ikiganiro Rwanda mu ikoranabuhanga mu gitegurirwa na Ministeri y'ikoranabuhanga mu itumanaho na innovation ku nkunga y'umushinga w'Abadage ugamije iterambere GIZ. Nge ndahanera mbere muhire tuzasubira ubutaha. Rwanda mu ikoranabuhanga ni ikiganiro cya Ministeri y'ikoranabuhanga mu itumanaho na innovation.